abenshi arababifata nkaho bagiye ngo nabwo ari ibibazo kandi abari ikibazo ubaze umuntu w'umugabo kuba afite abana babiri mu muhanda azenguruka nasaba urumva ko bari ikibazo mwabibonye ngenda magara imbere y'abantu umaye 500 umaye 1000 akagira ikintu ni yaranjamo nkarira nabana bakuru bose abana bose ufite mu nibangahe nabana 5 n'abarabimanga barimo baga yazayeri sasita za nijoro bibari kuri tariki 26 wa 6 yirigwaho cyumweru sasita za nijoro nibwo yaguye muri koma ariko mbere yaho bavuga ngo afite ikibazo cy'amaraso y'umuvuduko bamuha imiti umuvuduko w'amaraso izi mpanga zibayeho gute rero kandi nyina ari muri koma iyo barize nijoro ndabyuka umwe nkamufata nkamushyira mu ntoki nkamushyira ku rutugu ndari ku bibero nkazengagiza buhoro najya yagira amahirwe nkabona umwe arasinziriye undi nkamucyome ku rutoki mu kanwa nawe najya kumva ngo arasinziriye nasa n'ubarambika hasi arangiza nkabona burakeye bwacyo ubwo nkatangira kubafata nanone nzenguruka mu muhanda nizere ko mu Rwanda rw'iwanyu muri amahoro mwese abakunda kandi mukurikira Framework TV umunsi ku wundi kakazi kenshi kandi gakomeye dufite uyu mwaka katuzanye ahangaha ni mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali twaje gusura uyu mupapa nyuma yo kumenya amakuru ko uwo bashakanye yibarutse impanga bigoranye cyane agahita ajya muri koma ubu ngubu akaba ari mu bitaro twese turabizi ko umubyeyi abagomba konsa abana ariko ntabwo ahari ari mu bitaro ese abo bana ise abatunze ate babayeho bate ese muri uyu muryango bimeze bite kugeza ubu ngubu ngicyo cyatuzinduye nge nitwa Muhirwa Muringa wa Ntema biti ya Gikunga cyarute rwa ruhota rwa Nyabyungu bya Nyabyiru wowe witwa nde ndagushimiye kandi ngo hayikaze gira amahoro namu muyahora yego murakoze cyane amazina ni Nshimye Umuremyi Emmanuel aba bana b'impanga mu by'ukuri turagira ngo uhere ku gihe wenda nyina wabo yari abatwite urugendo ko rwagiye rukurikirana kugeza babyaye kugeza n'uyu munsi tugusuye mama ati kimara kumenya ko atwite twagiye kumuhima kwa muganga nk'ukuntu ababyeyi bajyaho bombi baramupima baratwandika baduha n'itariki zo gusubirayo turabyubahiriza dusubirayo bakamusuzuma akavuga ngo nta kibazo igihe cyo kubyara kigeze aramanutse kuko arakazi yakoraga buhoro buhoro arangije agira ikibazo mu nzira avuga ngo agiye kubyara aramanuka tumusanga kwa muganga baramwakira kuri Centre de Sante bahita bamuha transfer imujyana mu bitaro bikuru byo kumuhima arangije akimara guhura na dogiteri akimara kumusuzuma ati afite abana babiri arangije kubera ko igihe cyari kigeze bahita bamubaga bamaze kumubaga yazayeri saa sita za nijoro bibari kuri tariki 26 wa 6 yirigwaho cyumweru saa sita za nijoro nibwo yaguye muri koma ariko mbere yaho bavuga ngo afite ikibazo cy'amaraso y'umuvuduko bamuha imiti umuvuduko w'amaraso barangije bamuha imiti bigeze saa sita za nijoro ariko cyumweru nibwo yaguye muri koma muri koma iyo miti bamuhaye bari yatumye ajya muri koma uko batubwiye ngo ni imiti myinshi bamuteye zihashika barangije nibwo bamuzamuye mu ibagiro kubera ko nta mashini y'umwuka bafite aragenda bamwitaho kuwa mbere nibwo bamuhaye transfer kuwa mbere nka 10:00 ya zihashika abagiye muri koma na n'ubu kandi aracyayirimo izi mpanga zibayeho gute rero kandi nyina ari muri koma ko mwabibonye ngenda magara imbere y'abantu umaye 500 umaye 1000
akagira ikintu niyaranjamo narira nabana bakuru bose abana bose ufite mu nibangahe nabana batanu nabarabimanga barimo oh ubwo ni barindwi oh ubwo ni batanu ni batanu ubwo nari mfite batatu havuka imanga ebyiri nibyo kwa muganga iyo wamusuye ubona mere wate uko bamuzamuye niko akimeze umuntu utarakanga kurumva ko akiri bakiri ibibazo biragoye cyane kwita ku bana b'impanga uko nguko uri umuntu w'umugabo baba bakeneye konka buri mwanya nijoro usanga rimwe na rimwe hari uko bitameze neza kubera ko wenda nyina batamubona hafi turagira ngo dushushanyirize kuva wenda mu gitondo kugera nijoro ukuntu baba babayeho kuba bayeho ngize amahirwe abantu kwa kundi ngenda amagarara bakamutwa udufaranga nagerageza kubashakira amata hari n'igihe ashira nabaha amazi nkashira amazi muri bebe gushira ku munwa kugira ngo bumve hari akantu barimo gukurira cyangwa bambika akantu cyangwa bashira urutoki mu kanwa kugira ngo bakomeze bagire naho hano mu rugo ubwo ku manywa ubitaho gute mu kubafurira se mu kubagaburira iyo kubaryamisha kubaryamisha kenshi mba nifite babo mu muhanda ku manywa kuko ku manywa ntabwo nkunze kwirirwa hano mba ngenda nshaka bamfungurira bagenda bamfashe iyo wagiye basigara bate babayeho bate iyo nagiye akenshi ntabwo nkunze kugenda ngenda nzenguruka hano muri aka gasantire umamagaye akampa icyo gitoki nkatekera abakuru umaye ako gafaranga nanjye nkashaka ukuntu ziriya mpanga zaba kugeza ubu ni iki kijya kikugora cyane kuko iyo nuza akenshi nkunze kuzengurukana nabo mu muhanda kandi n'abariya bakuru babo nabo bagenda birukanga bazenguruka mu muhanda n'ibiki byose muri make babayeho nk'abana batagira base n'aba nyina kuko ngiye ubushobozi kubera ko nta kazi mba mfite birabagora bakajya kwigwanaho mu muhanda gutandukanya abana b'impanga bijya bigora abantu benshi ubu wowe gakuru ushobora kumubona gato ukamubona ndabazi gakuru nuri ushaka kumera nk'igikara gatoya nuri ya w'inzobe kuko nawe yabanje kugira ikibazo bamushyira muri koveze kubera ko yari afite umuhondo hari abajya bubashyiraho utumenyetso iyo basa cyane oya unarebye gato ari akanuza afite hano mu gahanga yashaka kumera nka kabiri umutuku ku muntu w'umugabo gukarabya uruhinja biragora ujye ubyitwara mute ukuntu nanjye nakuze nk'umuntu w'indushi umuntu afataga ukayitumbika gato gasa n'uhanagura nanze nk'uko bisanzwe mu mazi y'akazuyaza amazi ashije make y'akazuyaza ukamenya kubambika ukamenya kubaryamisha ukababikira umwana iyo abyutse akenshi abyuka arira ashonje akeneye konka iyo ari nko mu ijoro bicuye ukumva bararize urabyuka ukabitaho gute iyo barize nijoro ndabyuka umwe nkamufata nkamushyira mu ntoki nkamushyira ku rutugu ndari ku bibero nkazengagiza buhoro najya yagira amahirwe nkabona umwe arasinziriye undi nkamucome ku rutoki mu kanwa nawe najya kumva nkumva arasinziriye nasa n'ubarambika hasi arangiza nkabona burakeye bwacyo ubwo nkatangira kubafata nanone nzenguruka mu muhanda umaye ako kantu nyine nkagira abantu iyo bakubona ukikiye abana gutya uri no kugenda mu muhanda usabiriza ubona bakubona gute ntabwo ari ibintu bimenyerewe abenshi hari ababifata nk'aho bagira ngo ntabwo ari ibibazo kandi aba ari ikibazo ubaza umuntu w'umugabo kuba afite abana babiri mu muhanda azenguruka anasaba urumva ko aba ari ikibazo hari abagira impuhwe hari n'abavuga ngo ni ya mitekamitwe ni uko nguko umuntu agira ku munsi iyo waronse abantu bagufashije ushobora nko gutahana nk'umugati ungana iki umugati nk'uw'igihumbi ntihari igihe se uba wagiye gushakisha nk'uko kose ugatahiraho
ari n'igihe buzamuka babandi bavuga ngo bashinzwe muteka bakavuga ngo abone ubundi ya mitwe nyine bamwe bakavuga ngo ibi nibiro katumujyane kujya kumufunga abandi bakavuga ngo ariko mwamufungana naba bana umva ari ikibazo bakakugirira muwe gatambuka ugakomeza umva uteganya iki cyangwa se wifuza iki cyangwa wifuza ko byagenda bite kugira ngo byibura aba bana iminsi yawe yo kubaho ikomeze yisunike yiyongere nagira abagira neza bamfasha n'abanyitangira numva bamfasha ko buri wese ashoboye kugira ngo aba n'abana n'abaziranenge nta kintu bazi nibura bakagira ubuzima bwiza bakigira hejuru ndumva umuntu waba ufite cyose cyo yama akamfasha nta kibazo ugira telefone telefone ndayigira wayitubwira 0788 68 63 63 wayisubiramo 0782 82 67 63 63 mama waba bana naramuka agarutse mu buzima avuye muri koma arimo uyu munsi yego urumva iki uzamubwira cyakugoye cyane mu gihe atarahari ikintu nzamubwira cyangoye kurera abana nicyo kintu kigoye nubwo bamwe bavuga ngo harera imana harera imana bujya harimo n'umuntu wifashije afashije abo bana cyo kintu nzamubwira ngo kurera ni ikintu gikomeye cyane hari abantu batajya babiha agaciro cyane cyane igitsina gabo bakumva ko kurera ari iby'umugore ko rwose nta mugabo wabikora cyangwa se nk'izi nshingano wowe wuzuza ubu ngubu hakaba hari benshi batabishobora bakabiharira abagore ukurikije uko wari usanzwe wubaha igitsina gore ukurikije imvune uhura nazo urumva umugore wawe noneho ugiye kumwubaha cyangwa se kumukunda bingana iki ngiye kumukunda kurushaho kandi imirimo yose tukazajya dufatanya atari ukuvangurira n'iyo umugore n'iyo umugabo kuko ubu ngiye birimo kumpa amasomo ubu ngubu ni ishuri ndimo kumbwira ngo umwana ararize ngo nasange nyina cyangwa ngo nyina niwe ugomba kumukarabya icyo gihe mwakagombye nk'abantu b'abapapa twakagombye kuzajya dufasha ababyeyi bacu tugafatanya ni na rugo rubagwiza rukanakomera ndumva aramutse agarutse akava muri koma ntabwo nazongera kumuvunisha ubu amasomo uri kuyafata ubu amasomo ndimo kuyafata ubu ndi mu ishuri rikomeye yo kurera yaba ari umwe nibura fazari ariko abana babiri ahubwo n'aba bakuru n'abakuru babo nabo ni uko nguko ubona ko birirwa birukanga mu muhanda aho ntuzavuga uti noneho urakize nanjye ngwino nduhure dore nari nsumbirijwe wenda ukazajya umuharira imirimo hafi ya yose akaba ari gukora nawe ugasubira gukora ya mirimo abagabo bari basanzwe bakora oya ibyo ntabwo nzabikora kuko ubu ngubu ndimo kubona amasomo turagushimiye rero ku mutima ufite ni ukuri ukomereza aho kuko hari benshi ibibazo usanga birenze bagati ngo ahubwo bakigendera cyane cyane abagabo agaturwa kwigendera akavuga ngo imana nibishaka bazabeho nuko ariko wowe urihanganye kandi komeza aya niyo maboko yawe y'ejo hazaza murakoze cyane ndabashimiye mwese twatangiranye ikiganiro kugera kuri uyu musozo wacyo aha nyine ni naho tugisoreje uyu mugabo niba hari ijambo wumva wamubwira ushobora kunyura kuri iyo nimero ya telefone ukarimubwira cyangwa se ukandika no muri komantari munsi gato cyane y'iyi videwo ubutwari bwe ngira ngo murabubona kandi mu by'ukuri ntawe utabishima ntawe n'utamushyigikira kuba ari umuntu w'umugabo ariko akemera kurwana urugamba nk'uru nguru abenshi muri twe tumenyereye ko inshingano nk'izi ngizi zibariza abagore aba bana duterateranye twa duke twanjye twa duke twawe maze tubaremere ubuzima turebe ko babaho ejo bazabe aribo bicaye ahangaha bari kubabwira aya makuru cyangwa se bari no kubaha izindi serivisi zitandukanye ndabashimiye
ahantu dusoreje wibuke ahanditse subscribe niho hakiri mu ibara ritukura uhakande kugira ngo byinshi tugutegurira bizajye bikugeraho ku gihe nitwa muhirwa muri ngaho ntema bitya gikunga cyari ubutarwa ruhotarwa nyabyungo byanyabyiru imana iri kwandihorana namwe.